Yesu ashimwe waramutse neza uyu n'umunsi wanjye uyu n'umunsi wawe ukubera umunsi mwiza nongera gushimire gufata akanya ko kugwiza ijambo ry'Imana mu mutima wawe ufite ibyiringiro gufata umwanya wo kuryisomera ukagenda wumva icyo Umwuka Wera avugana n'umutima wawe biradukwiriye ko bitubera ibihojeje ubuzima bwacu bwa buri munsi turacyarimo gusoma mu butumwa bwiza bwanditswe na Mariko kugiye gusoma igice cya 8 unyihanganire ijwi ryanjye ntabwo rimeze neza ariko turafatanya gusoma kandi Umwuka Wera aricyo yavugana n'imitima yacu ngo muri iyo minsi abantu benshi bongeye guterana ntibabone ibyo kurya ahamagara abigishwa be arababwira ati aba bantu banteye impuhwe kuko uyu munsi ari uwa gatatu turi kumwe none bakaba badafite ibyo kurya nimba sezerera ngo basubire iwabo biri ubusa baragwira isari mu nzira kuko bamwe ari abakuri abigishwa be baramubaza bati umuntu yabasha ate guhaza aba bantu imitsima ko hano ari mu butayu hatagira abantu nawe arababaza ati mufite imitsima ingahe baramusubiza bati ni 7 ategeka abantu ko bicara hasi yenda iyo mitsima 7 arayishimira arayimanyagura ayi abigishwa be ngo bayibashyire barayibaha bari bafite n'udufi duke natwo aradushimira ategeka ko batubaha bararya barahaga bateranya ubuvungukira busigaye bwuzura ibitebo 7 bari nk'4000 arabasezerera uwo mwanya yikira mu bwato n'abigishwa be ajya mu mpande zidarumanuta icyo tubona ahangaha ni inkuru akenshi tumenyereye y'uburyo Yesu yagaburiye abantu benshi ariko kimwe cy'ingenzi nakubwira na ukwiriye kwibwira nuko Yesu adashimishwa cyangwa Imana idashimishwa n'igihe tubabaye ntabwo yabyishimiye ahubwo yarabarebye uburyo barushye uburyo bashonje abagirira impuhwe ndivuga ngo ni igitangaza cyabanje gushingira ku mutima ufite impuhwe cyangwa se ufite imbabazi harije muri iyi minsi duca na ko muri iyi si duca mu bibazo n'ingorane bitandukanye twibwira ko Imana itabyitayeho Imana ibyitayeho Imana yita ku mubabaro wawe Imana yita ku gahinda kawe kandi yifuza ko utagahoramo ndasenga ngo Imana ikore ibitangaza mu buzima bwawe kuko yakoze igitangaza ahangaha abigishwa bagatangara dukomeje ku murongo wa 11 Abafarisayo baraza batangira kumugisha impaka bamushakaho ikimenyetso kivuye mu ijuru bamugerageza asuza umutima cyane atabikigiye bashaka iki kimenyetso ndababwira ukuri yuko abikigiye nta kimenyetso bazahabwa ibingi bameze nko kumera nk'abagerageza Imana Imana ntitangazwa nuko wenda naba nananiwe kuyizera ngo bivuge ngo uyu nguyu yarananiye biranze yifuza ko nayizera ni koko kuko biranyungura ninjye ubyungukiramo kandi kwizera kuzanwa no kumva ijambo ry'Imana ariko ikintu kibabaje cyangwa se gishobora gutangaza ni ukumera nk'abagerageza Imana ni nko guhakana ubumana ngo abafarisayo baraza batangira kumugisha impaka bamushakaho ikimenyetso kivuye mu ijuru bamugerageza asuza umutima cyane ati abikigiye bashaka ikimenyetso ndababwira ukuri yuko abikigiye nta kimenyetso bazahabwa nago bakeneye ibimenyetso kuko bafite umutima wifuza kubona ibitangaza by'Imana ahubwo bazanywe no kumugerageza Imana iturinde kugwa mu mutego nk'uyu nguyu icyakora abantu muri Kristo Yesu ntago bagwa muri uyu mutego ahubwo bahakana iby'Imana biroroshye ko bagwa mu mutego nk'uyu hanyuma Imana nayo ikabima ikimenyetso kuko Imana imenya impamvu dutera gusaba ikareba mu mitima yacu ngo abasigaho yongera kwikira mu bwato ajya hakurya ariko bari bibagiwe kujyana imitsima nayo bari bafite mu bwato keretse umwe arabahana arababwira ati mumenye mwirinde umusemburo w'abafarisayo n'umusemburo wa Herode barabazanya bati ahari nuko tudafite umutsima Yesu arabimenya arababaza ati igitumye mubazanya nuko mudafite imitsima mbese nimurajijuka ngo musobanukirwe mbega imitima yanyu irakinangiwe kuko mufite amaso ntimurebe mufite amatwi ntimwumve mbese ye ntimwibuka ubwo namanyuriraga abantu 5000 ya mitsima 5 mwateranyije ubuvungukira bwuzuye intonga zingahe baramusubiza bati 12 kandi ubwo namanyuraga abantu 4000 ya mitsima 7 mwateranyije ubuvungukira bwuzura ibitebo bingahe baramusubiza bati ni 7 arababaza ati noneho ntimurasobanukirwa nagira ngo twibwire dukurikije ibyo Yesu yabwiye abigishwa be ko gukura kwacu mu gusobanukirwa byihutirwa ni uruhare rwawe iyo tudakinguriye umutima kwiga ijambo ry'Imana iyo tutabyifuje iyo tutagize ibyo tubikoraho tumera nk'abagwingi Yesu arimo aratangaza uburyo imvugo ye batari bayimenya arimo aratangazwa n'uburyo batari bajijuka
ibyo ababwira byo kwirinda umusemburo w'abafarisayo cyangwa se uburyarya bw'abafarisayo bo barimo barumva imitsima isanzwe bataharaho nuko tutajyanye imitsima ntabwo rero bigukwiriye we nanjye ko twahora ku rwego rumwe rungana n'urwego twari turiho tugitangira kwizera dukwiye kuba abantu bakura urugendo rwacu rwo mu mwuka rukwiriye kuba rurimo impinduka zo kurushaho gusa na Kristo kurushaho gusobanukirwa Imana yacu kurushaho kuyimenya niko ko nimenyeshwa ubwenge haba kuyishurirwa ariko ku ijambo ry'Imana ndisobanukirwa niho menyera ubugari n'ubunini bw'Imana ntibidukwiriye ko twahera ku rwego rumwe biragayitse rwose abavuka barakura ariko bakura ryari iyo bagaburiwe y'imyuka yacu igaburiwe turakura dukomeje ku murongo wa 22 ngo bagera i Betsaida bamuzanira impumyi baramwinginga ngo ayikoreho ayifata ukuboko ayisokana mu kirorero acira amacanjwe mu maso yayo ayirambikaho ibiganza arayibaza ati hari icyo ureba irararama iramusubiza ati ndareba abantu ariko barasa n'ibiti bigenda arongera ayishyira ibiganza ku maso iratumbira irakira isigara ireba byose neza nuko aramubwira ngo atahe ati nturushye winjira mu kirorero mu bitangaza Yesu akora arimo ibikoreka gutya mu kanya gatoya ariko arimo n'ibitangaza by'urugendo cyangwa se by'uruhererekane ibyo by'uruhererekane kenshi ntabwo tubikunda ariko nabyo bibaho ubwo yikoreye kuri uyu muntu aho umunsi aravuga ati ndareba abantu ariko barasa n'ibiti Yesu arongera amukoraho reka twekurekeraho kwegera Yesu azakomeza kudukora hari impinduka z'ubumana zizaba mu buzima bwacu uko turushaho kwegera Imana dukomeje kuri 27 Yesu avanawe n'abigishwa be ajya mu birori by'i Kayisariya ya Filipo bakiri mu nzira abaza abigishwa be ati abantu bagira ngo ndinde baramusubiza bati bamwe bagira ngo Yohana umubatiza abandi ngo uri Eliya abandi bakagira ngo urumwe wo mu bahanuzi arababaza ati ariko mwebweho mugira ngo ndinde Petero amusubiza ati uri Kristo arabihanangiriza ngo batagira uwo babibwira ahera ko abigisha uburyo umwana w'umuntu akwiriye kuzababazwa uburyo bwinshi akangwa n'abakuru n'abatambyi bakuru n'abanditsi akicwa hashira iminsi itatu akazuka avuga iryo jambo aryeruye nuko Petero aramwihererana atangira kumuhana ariko Yesu ahindukiye areba abigishwa be acya Petero aramubwira ati subira inyuma yanjye Satani kuko ibyo wibwira atari iby'Imana ahubwo ari iby'abantu Yesu yababajije ikibazo natwe tubazwa uyu munsi twebwe tumwita ndi abantu bavuga ko ndindi kuko uko dufata Yesu bizazana impinduka rwose mu buzima bwacu uwo Yesu ari we mu buzima bwawe ni nabyo bizagena umubano wawe nawe ni nabyo bizagena uko urugendo rwawe rwa Gikristo rumeze niyo mpamvu nta gitangaza kirenze kugenda turushaho guhishurirwa Kristo bizazana impinduka rwose mu buzima bwanjye bizazana impinduka mu myizerere yanjye bizazana impinduka mu buryo nitanga mu bwami bw'Imana bizazana impinduka mu buryo nkorera Imana bizazana impinduka mu buryo imiyaga y'isi itambasha gusobanukirwa Yesu Yesu wawe ninde Imana yawe uyita nde uretse iryo zina ryo kuvuga ngo ni Imana ahubwo ninde irangana iki mu mutima wawe ishoboye iki n'iki idashoboye ifite umwanya ungana iki ibyo byose bizazana impinduka mu buzima bwawe bwose hanyuma Petero aramwishurirwa aravuga ngo uri Kristo ibyo bintu binezeje umutima w'Imana ko Petero yamenye ko Kristo koko ari Kristo ariko ikindi kintu gitangaje nuko hepfo gatoya Yesu yakomeje kubabwira umugambi w'Imana utangaje uyuko yazanywe no gupfa hanyuma ibyo ngibyo ubwenge bwa Petero ntibwabishyikira arambwira ati ibyo bintu rwose ntibikabeho hanyuma Yesu aramucyaha arambwira ngo uve inyuma yanjye Satani kubera iki kuko arimo arwanya umugambi w'Imana muribuka muri Matayo igice cya 4 na Satani yashakaga ko Yesu yakwakira ubutware yakize isi ariko atarinze kujya ku musaraba atarinze gupfa aciye indi nzira inzira itandukanye n'Imana yagenye ibintu byose birwanya umugambi w'Imana ntibikwiriye n'ibyo gucyahirwa kuri kandi birwanya umugambi w'Imana bishobora kuva mu bwenge bwacu kuko twumva bitarimo logique bishobora kuva mu bwenge bw'abadukunda kuko bashaka kuturinda imibabaro kuturinda imvune kuturinda ibintu bitari mu bwenge kuko gukorera Imana guhamagarwa n'Imana hari igihe rimwe na rimwe binyuranye n'ubwenge bwacu cyangwa bigaragara nk'ibidafite inyungu tuvuga umuntu wabaye umumisiyoneri agasiga urugo rwe cyangwa agasiga akazi ke agasiga amashuri agasiga ubutunzi bwe akajya kuvuga ubutumwa bwiza mu moko atarageramo ubutumwa bwiza uwo muntu dushyize mu bwenge twavuga ko atagira ubwenge yarakwiye kuba arimo kwiyubaka yarakwiye kuba arimo gushaka amafaranga yarakwiye kuba arimo gukora umuryango nk'uko n'abandi babirimo mu bwenge busanzwe twakumva nta bwenge burimo ariko niba ari umugambi w'Imana kuko Imana ishaka ko abantu bose bakizwa mu mugambi w'Imana biratangaje biranejeje ariko umuntu umukunda ashaka kumbwira ati ibyo bintu wabuze ubwenge rero impamvu dukwiriye kuba tuzi umugambi w'Imana ku buzima bwacu kandi tukawuhagararamo hari igihe nanone bashobora kwinjira mu mugambi w'Imana batakaje ubwenge
cyangwa se babikora mu buryo butari bwo ariko ntagari Imana irahamagara Imana irahagurutsa ukwiriye gukomeza gushyira ijambo ry'Imana mu mutima wawe kugira ibihe byawe byo gusenga kugira ngo umenye icyo Imana yakuremeye kuko Imana yahamagaye abamisiyoneri Imana yahamagaye abantu bazava mu byabo bagira ibyo basiga kugira ngo bagire ibindi bintu bakora mu bwami bw'Imana ese wabo barimo utarabimenye ese icyo wahamagariwe warakimenye nibyinzigenzi rero kuburizamo rero cyangwa ushaka kurizamo umugambi w'Imana iteka bikwiye gucyahwa kuko nguko Yesu yacyashye Petero mu buryo bukomeye dukomeje kuri 34 ahamagara abantu n'abigishwa be arababwira ati umuntu nashaka kunkurikira niyiyange yikorera umusaraba we ankurikire kuko ushaka kurengera ubugingo bwe azabubura kandi utita ku bugingo bwe kubwanjye kubw'ubutumwa bwiza azabukiza kandi umuntu byamumarira iki gutunga ibintu byose byo mu isi niyakwa ubugingo bwe umuntu ushaka kurinda ubugingo bwe muri none buzamucika ariko utita ku bugingo bwe kubwo bwami bw'Imana niwuzabugira kubera iki gukurikira umwami Imana rimwe na rimwe cyangwa se kenshi bamo ibihombo by'ibifatika akaba ari ikintu rwose wari ugiye kwibonera gifite inyungu rwose zifatika zabyara umusaruro mu bifatika ariko kuko ijambo ry'Imana ritabyemera ukemera ukagihomba rero abantu bashaka gukiza ubugingo bwabo cyangwa bashaka gukiza ubuzima bwabo ariko akabukiza mu buryo bunyuranye n'iby'Imana ishaka abo bahomba ubugingo ariko abemera kubw'ubwami bw'Imana bakaba bahomba inyungu runaka abo ngabo bafite ubugingo ni ku ijambo ry'Imana arimo ritubwira ngo kandi umuntu byamumarira iki gutunga ibintu byose byo mu isi niyakwa ubugingo bwe mu yandi magambo umuntu byamumarira iki nabona ibyo ashaka byose abibonye mu nzira zitarimo kubaha Imana bizamumarira iki kuko nyuma y'ibyo ngibyo ko n'umuntu azatakaza ubugingo buhoro ibintu tubonera mu isi birashira ibyiza bifite umumaro mu gihe cyabyo ariko ntago bihoraho ariko ubugingo buzahoraho ubugingo tuzaba abantu turi abantu badapfa turi abantu batarangira uburyo Imana yaturemye mu ishusho yayo turi abantu batarangira eternite cyangwa ibihe by'iteka uzabimara uri hehe rero muri ubu bwami habamo kugira ibyo twigoma ariko ukunze amagara mazima ukunze ubuzima bwiza ukunze inyungu itabonewe mu bushake bw'Imana rwose yahomba ubugingo bwe dukomeje ku murongo wa 37 ngo mbese umuntu yatanga iki ngo acungure ubugingo bwe umuntu wese ugira isoni zo kunyemera no kwemera amagambo yanjye muri iki gihe cy'ubusambanyi kandi kibi umwana w'umuntu nawe azagira isoni zo kumwemera ubwo azazana n'abamarayika bera afite ubwiza bwa se gukurikira Imana uyu munsi bisa n'ubuswa biragayitse pe ubwenge busanzwe bufite umumaro mu gice cy'ubwenge buvumbura byinshi bugira ibyo bukora kandi bigakoreka muri iyi si bushobora guhinyuza rwose kubaho kw'Imana ariko Bibiliya yatubwiye ngo umuntu ugira isoni zo kunyemera kuko bishobora kudutera isoni gukurikira Imana tukumva koko n'ubuswa tukumva koko biradutandukanya n'urungano cyangwa se n'inshuti biraduhombya ibintu runaka ariko Bibiliya iratubwiye ngo umuntu ugira isoni zo kwemera Imana muri none simvuga isoni zo guhamya kuko twegerana n'Imana imbaraga z'umwuka wera ziratwuzuza tukagira imbaraga zo guhamya ariko ndavuga isoni zo kwanga gukurikira Kristo ukabihakana rwose ngo umwana w'umuntu naza nawe azamugirira isoni mbese nta mahirwe azaba gihari yo gukizwa gukizwa ni none tukiri bazima Imana iguhe umugisha urakoze kuba mu ijambo ry'Imana ugira umunsi mwiza.